idamange aravuza ibirimanda nimukanguke idamange aravuza ibirimanda nimukanguke idamange aravuza ibirimanda nimukanguke abanyarwanda turagushigikiye ni wowe ntwari ibereye u Rwanda ni wowe ntwari ibereye u Rwanda banyarwandakazi bakunzi ba radiyo televiziyo ubumwe kuri iyi tariki ya mbere y'ukwa gatatu 2021 muri kumwe n'inshuti yanyu muvandimwe wanyu Pascal Manirakiza. So uyu munsi rero twabatumiriye umutumirwa mumenyereye kumva ahantu hatandukanye, umutumirwa w'umuhanga ubizi kandi usobanukiwe na siye tugiye kuvugaho. Rero ntabatindisije tuza kuvugaho uyu munsi cyangwa se ingingo tuza kuvugaho uyu munsi. Turaguma kwifatanya na mushiki wacu Idamange, intwari Idamange, umudamu wemeye gusiga byose kwitangaho igitambo kugera ku bw'inyungu z'igihugu n'abanyarwanda. Turaza kurebera hamwe rero niba koko kuba ari mu maboko y'ubutabera cyangwa se inzego za Paul Kagame bikurikije amategeko. Turaza kureba mu by'ukuri, turaza kureba kwifungwa rye, kuba muhagaritse, kumufata. Turaza kureba koko niba ari urwo rubanza ruzaba rwemererwe rukurikiza amategeko, cyane ko rimwe na rimwe iyo ifatwa ryagenze nabi cyangwa se uburyo ki umuntu uko amufashe bigenze nabi. Murabona mu rubanza rwa Rusesabagina ko akenshi ubwo biba bipfuye, ikiba gisigaye ni ukumurekura. Rero ntabatindiye turi kumwe nyine na Jean-Jacques Bosco. Jean-Jacques Bosco ari muri Canada i Vancouver. Rero wenda baba batamuzi bazagerageza kureba igitabo yanditse igitabo cyitwa Nobody Knows What Happened in Rwanda, Hope and Horror in 1994 Genocide. Wenda umuntu yanyije muri make ntabuzi ibyabaye. Wenda we waruhari nibaza ko arabizi, nibaza ko nk'umwanditsi ugafite uburyo yanditsemo umuntu washobora yakigura akagisoma. Rero ni umugabo usobanukiwe n'ingingo tugiye kuvugaho, ntabwo ari umuntu ugiye gufitira, ni umuntu usobanukiwe ingingo kuko afite impamyabushobozi iciriritse cyangwa se lisansi muri filozofiya akagira n'impamyabushobozi ihanitse muri sociology ariyo maîtrise. Rero afite impamyabushobozi yindi iciriritse muri criminology, afite lisansi muri criminology. Noneho akaba ari umunyeshuri ubu yiga amategeko mpanabyaha cyangwa se criminal law. So rero Jean-Jacques Bosco Vancouver, niba mutwumva, sinzi niba mutwumva. Ndakumva. Urakoze Pascal Manirakiza, kandi ndagira ngo gushimire kuba wantumiye kuri radio televiziyo ubumwe, kandi nshimire abakunzi bayo ndetse arabatwumva ubu ngubu n'abazatwumva cyangwa bazumva ikiganiro mu gihe kizaza. Urakoze cyane ku mikaze. Murakoze cyane Jean-Jacques Bosco. Nagerageje kuvuga ibyo nzi kuri CV yanyu, byashoboka ko wenda hari icyo naba ntavuzeho. Jean-Jacques Bosco ni umugabo w'imyaka ingahe, yavukiye hehe, se ni umuvandimwe w'umuntu, ni umubyeyi w'umuntu se cyangwa se ni umugore w'umuntu? Aba afite amatsiko, ngira ngo bamara amatsiko.
urakoze burya bwana munyamakuru Pascal Manirakiza, umuntu burya ni mugari, yenda nk'uko bivuze abazasoma icyo gitabo cyanjye Nobody Knows What Happened in Rwanda, Hope and Horror in the 1994 Genocide, buriya bazabona nuko navutse, nuko nitwaye kuva yenda navuka kugera ari muri jenoside y'abatutsi yo muri 1994, ari no muri jenoside y'abahutu genemba muri 1996 muri Kongo cyane cyane. Ariko nivuze cyangwa subiza ibibazo mbashije, nibyo koko ndi umugabo kanita umugabo w'igikwerere, imyaka 54 buriya ntabwo ari mikeya. Ndi umusore cyangwa se umugabo w'imyaka 54, nkaba mfite urugo n'abana, mfite umufasha, ni ukuvuga umugore, nkagera n'abana ndetse bakuru. Bamwe muri bo barangije za kaminuza barakora, abandi baracyari muri za kaminuza, hari n'abatoya bagikora amasiporo yenda bari hafi kurangiza nabo amashuri abanza. Urebye n'ibyo ngibyo, yenda tuvuge ko ntawe uvuga umubare w'abana afite muri rusange, ubundi nta n'ubara abantu, ariko nabyo birumvikanye. Nkaba rero naravukiye mu Rwanda ndetse mu karere bakundaga kwita Umurera, hariya muri cyahoze ari prefecture ya Ruhengeri, yenda abatumva za prefecture tukite province y'Amajyaruguru. Ubu ngubu nkaba ndi Umurera wo mu Ruhengeri. Nakoze imirimo myinshi nize mu Rwanda, amashuri abanza n'ayisumbuye, narigishije mu mashuri yisumbuye, nakoze mu itangazamakuru rya televiziyo ngihuguramo ari mu Bubiligi no mu Faransa, niga muri Université y'Umudende, ari naho nkeka ubwo indege yahanukaga, no kuvuga ubwo twagize amahano yo mu 1994 ku itariki ya 6, ari nabwo ubwo nanjye navuye Mudende, nyuma FPR ifashe ubutegetsi ku itariki ya 4, ariko igasohora ubwari ubutegetsi n'abari abaturage benshi. Nasohokeye mu gihugu, ubwo nangariye mu gihugu cya Zaire, Goma, ndakomeza ndangara nca muri Kenya, nyura muri Togo, ubu ndi hano muri Canada aho maze hafi imyaka 21. ubu nigiye mu funyapfunya. Jean-Jacques Bosco ni mugari cyane kandi ufite n'amateka. nanjye wacu no mu Murera ubu ngubwo abadukurikiye turaza kubabyinira n'urusengo, nibaza ko ari umwihariko wacu mu Murera. So urakoze cyane Jean-Jacques Bosco, wagenze inzira ndende, wagiye unyuze ahantu hakomeye, naho Mudende ndahabona, ngira ngo zanye Bishongo murahazi, hariya ndahazi za Mudende. So rero twagira byinshi twaganira, ariko reka tuze kwibanda ku muvandimwe Idamange. Abanyabishongo rero turabasukuje, mwumve ko muri kumwe n'umwana wanyu Jean-Jacques Bosco, yayize muri Canada Vancouver, yanize byinshi biti byo yigiye aho ngaho, ariko aracyabazirikana Mudende. So murakoze cyane rero bakunzi ba radio televiziyo Ubumwe, reka dukomeze ikiganiro. Jean-Jacques Bosco, wigi bya criminology, wigi bya philosophy cyangwa simboneza bitekerezo, kandi ukurikira politiki yo mu Rwanda ari ya mbere y'intambara cyangwa se mbere ya jenoside. Warakurikiye politiki yo mu Rwanda, n'ubu uracyakurikira. So by'umwihariko rero mwakurikiye iki kibazo cy'uyu mudamu cyangwa se mushiki wacu Idamange Yvonne Ryamugwiza. Mubona ifungwa rye ryubahirije amategeko? Jambo ni ryanyu. Urebye urakoze cyane, nk'uko wimbajije, yenda uvuze icyigisho cya criminology, ari byo bita yenda icyigisho cy'ibyaha by'ubugome, nuko abagome babikora ndetse nuko babigenza. Kikaba kibumbiye mu cyo dukunda kwita ubutabera mpanabyaha. Ubutabera mpanabyaha yenda tubyite mu Cyongereza criminal justice, cyangwa se la justice criminelle mu Gifaransa. Bivuze abantu bagenza icyaha, barimo abapolisi, barimo ndetse n'abaturage, ko bashobora gufata umuntu, abantu barimo abo nakwita yenda abasubstitut cyangwa se inkiko za parike, ariko hakabamo n'abacamanza, ni ukuvuga abo twita mu Rwanda abajuje. Ubwo nibwo bita ubutabera muri rusange mpanabyaha, burimo ibyo bika bibiri: ugenza icyaha akanagishinja, noneho
n'uhagarariye ubutabera ariwe twakwita umucamanza, ubwo haba harimo n'uregwa n'umwunganiye. Muri make uko nabikurikiye kuri uriya mubyeyi Ivona Idamange Iryamugwiza, ndetse yenda mbere yuko njya kuri iyo ngingo reka nibutse ko ejo hari habaye icyo twita inama myigaragambyo rukokoma yabereye kuri murandasi. Abantu bose bavuye imihanda y'isi bagize icyo bivugaho, abari mu Rwanda bavuye mu Rwanda ndetse na ba Maître Bernard Ntaganda barimwo, na ba Gatanazi n'abandi bo mu Rwanda, na Madame Victoire Ingabire, abaturutse mu cyo twita diaspora mu mahanga nabo bari benshi. Urumva hari abatumirwa bagera kuri 28, hakaba rero barakurikiwe n'abantu 37,000. ni ukuvuga abantu barebaga iyo nama myigaragambyo kuri murandasi bita YouTube y'umugabo bita Freeman Bikorwa. Iyo ikaba yitwa iyo nsanganyamashusho nsanganyamajwi yitwa Studio Umutware. Abo bantu 37,000 barabikurikiye, ndetse banahereza n'ubutumwa bavuga icyo batekereza ku byo abo bari batumiwe bigaragambya bavuga. Urumva rero ko uriya mudamu arashyigikiwe cyane. Nkanibutsa ko kandi kubera ko ukuntu yafashwe ari umudamu ufite abana n'urugo, abantu baturutse ku isi abo twita abaturage b'isi, ari abakomoka mu Rwanda n'abakomoka mu bindi bihugu ariko baharanira uburenganzira bwo kwishyura ukizana no kuvuga ibyo ushatse ndetse n'uburenganzira bwa kiremwamuntu, bose bari babyitabiriye. Bakaba rero banafunguwe n'akagega kitwa GoFundMe, akagega cyangwa se agatebo bashyiramo amafaranga kugira ngo umuntu wese arebe uko yamufasha amayero 5, amapawundi 3, amadolari y'amanyakanada yenda 10, ay'amanyamerika 10, noneho azabone ubwunganizi kuko uko yashimuswe biragaragara ko nta kintu yari afite mu rugo, yenda yari yitwaje ku buryo yabona ubwunganizi, cyane cyane ko muri kiriya gihugu cy'u Rwanda ibintu by'ubwunganizi biba bisaba ingufu nyinshi. Iyo umuntu abonye nk'abunganira 2 cyangwa 3 bigira ingufu, yenda bakaba baca hirya no hino bakareba amategeko yarenganura umuntu, kuko burya iyo abunganizi, ndashaka kuvuga abunganizi mu nama mpanabyaha yari 3-4, umwe areba amategeko y'uko byagenze hariya, undi akareba akantu bakadutogonjora, bagira imbere y'umucamanza bakerekana ibimenyetso simusiga. Umucamanza yaba akurikiza ubutabera atabogamye, akaba yaca urubanza araramye akavuga ati umuntu niba muri kure, kuko ntaho twahera twigoreka, cyane cyane ko iyo ubutabera bugiye hasesuye bukajya mu ruhame, aburiya yenda bwa Rusesabagina, abantu bose nibo baca imanza bakavuga bati byahengamiye ahangaha ibintu nk'ibyo. Ubwo rero nagira ngo nibutse ako kantu kabaye ejo, mbere y'uko yenda tujya kuri iriya ngingo y'uko ntekereza ko uriya mudamu Idamange yashimuswe. Ntabwo ntekereza ko yafashwe mu buryo bwemewe n'amategeko. Nicyo nabivugaho. Ubwo niba hari ikindi kibazo wambaza yenda se ukambaza ubusobanuro nabyo nabikubwira. Murakoze cyane Jean Jacques Bosco. Wenda mbere ko dukomeza, hari abantu bibaza, urabona abantu bakoze GoFundMe kuba bamushikira bakamushakira ubufasha kugira ngo abone umwavoka, nawe musa nawe bikomojeho. Ariko hari abantu bibaza niba koko byaba ari ngombwa kwirirwa umuntu ajya muri ziriya nkiko bamwe bita kangarokoti, kuko akenshi muzi ko ubutabera cyangwa se ubucamanza bw'iwacu butigenga, ahubwo hakora amabwiriza. Abantu bakaba bibaza se ubundi ni ngombwa kugira ngo yirirwe ashaka umwunganira, cyangwa se ni ngombwa kugira ngo yirirwe agira n'icyo avuga mu rukiko, cyane ko umukatira bitavara mu rukiko biba bifite abantu babigennye, cyangwa se bamaze gufata icyemezo mbere yuko n'urubanza ruba. Urebye rero icyo gihe nanone abantu nabo batiye kujya baraca urubanza mbere y'uko urubanza ruba. Igihugu aho kiva ku isi gifite icyo twita ubusugire, ubwigenge, no kuvuga sovereignty. Bivuze ko igihugu gishobora kuyobora abaturage cyangwa se kigatanga amabwiriza gikurikije uko kibitekereza. Bivuze ko rero
uramutse ugiye mu rukiko ntushake kuvuga ubusuzuguye ubutabera kandi ubusuzuguye n'igihugu. kubera iki? kubera ko umuturage mu nshingano za mbere icyo ashinzwe ni ukumenya amategeko no kuyubahiriza no kubahiriza inzego yenda z'igihugu. kutavuga mu rukiko ntabwo nakeka ko ari inama nziza. noneho no kuvuga ko tuti kiriya gihugu ko twakibonye uko ubuyobozi tubona n'ubuyobozi mbese twakwita bukoresha igitugu, ibyo turabizi kandi nibyo. gusa icyo twongeraho ni uko iyo bibaye ngombwa ubuyobozi bagakoresha igitugu, icyo gitugu kugira ngo bagitsinsure ni uko ahubwo abantu bahaguruka bakavuga ati uriya muntu ararengana, nimufashe kwisobanura ndetse bivemo bitanze icyo twakwita mbese umwitangirizwa cyangwa se precedence. bivuze ko niba umuntu wamufungiye yenda ko ari gupfobya jenoside kandi ari umucikacumu nawe ubwe, ubwo ni ukuvuga ko niba bamufunze n'abandi bose bacitse ku icumu, cyane cyane kuri abanyarwanda bose ni abacikacumu, ubwo bazafunga igihugu cyose. nicyo bishatse kuvuga. niba rero bamufunguye ni ukuvuga ko nta muntu bazafungira ko yapfobya jenoside, yenda tuvuge aha ngaha turi kuvuga ko ari umucikacumu, kuko wamaze uti se madamu Victoire Ingabire ko bamufungiye gupfobya jenoside ko banabimurize ko kiri mu byaha bamurigiye, byaba bigenze biti? yenda kubera ko ngiye bivuge uko byakabaye, kubera ko ari umuhutukazi wiberaga mu Buholandi, yenda akavuga amagambo ubwo n'amarangamutima n'iki, baravuga bati ubwo ari umuhutukazi waje mu Rwanda uje no gutwara ubutegetsi, reka uyu nguyu tumufungire icyo ngicyo, ndetse n'abantu bose bari mu gihugu bazumva ko ari umuhutukazi. icyo gihe niko umwuka wari umeze. ariko ubu ngubu ibi turavuga umuntu wacitse ku icumu, kurusha ndetse n'agatsiko gategeka kavuye Uganda katacitse ku icumu. aho ngaho nk'icyo urumva ko no mu magambo ntanagiye kure, urumva ko n'icyaha nakwita kigifitirana, icyaha mbese kitagira ishingiro. yenda ubwo ako ngako nsa nk'ugakomojeho. ubwo rero icyo bivuze ko umuntu wese ubutabera buhamagaye cyangwa se ndetse ngiye no kujya mu magambo ya kure, umupolisi ni umugenzacyaha. umupolisi aguhamagaye mu muhanda akaguhagarika akavuga ati amakuru y'uyu munsi, ati ndashaka kumenya ko witwa Pascal Manirakiza. ufite uburenganzira bwo kumusubiza ko witwa Pascal Manirakiza, kuko mu masaha ane abagira ngo arebe niba kuko uwo muntu ashakaga yenda ari we cyangwa atari we. ibyo arabyemerewe, nawe ufite uburenganzira bwo kumusubiza nk'umuturage, kuko umupolisi ubwo burenganzira arabufite. kuko ushobora no kumubaza uti se urambariza iki, banza umbwira icyo uri kumbariza, kuko mukanaganira. aho ngaho uburyo amategeko asobanutse cyangwa se iyo uko ubutabera bubaza bisobanutse, ibintu bigenda neza nko mu bihugu bizima. muri make rero ntabwo njyana n'abavuga ngo yakwicecekera, ntabwo ariko bigenda. icyo nacyo kirasobanutse, yenda wambaza n'ikindi kidasobanutse. birumvikanye kuko hari abantu baba badasobanukiwe iby'amategeko, wenda babona bimeze bityo bakavuga ati ubu umuntu arirwa avuga iki ko warega ari waregera, ariko ngira ngo mubisobanuye neza. ikindi kibazo kigaruka aha ngaha nko ku nzego zishinzwe umutekano, abantu baribaza bati madame Damange yarazi neza ibizamubaho, yatanga nimero ye, yatanga aderesi y'ahantu atuye, kuki byasabye ko baza kumufata ndetse bikasaba ko burira n'igipangu, kandi byarashoboka ko bamwoherereza convocation akitaba, cyane ko nta nkari yaciye amabere cyangwa se ko nta muntu yari yahohoteye. kuki byasabye ko baza kumufata bene kariya kageni, kandi byarashoboka ko yashobora kwijyana kuri polisi? uvuze ikibazo cyiza nanjye nibajije, ariko nk'uko twabivuze mu butegetsi bugendera ku gitugu, yenda nabwo buvuga ngo bufite amategeko yanditse, ntabwo byumvikana, kuko uriya mudamu yakoze icyo twakwita YouTube channel, kuko abandi bose bafite amaradiyo, radiyo Isango, radiyo Star, radiyo cyangwa se ikinyamakuru igihe, nk'uko bafite ibinyamakuru. avuga ati nanjye reka nkoreshe uburenganzira bwanjye bwa muntu mfite bwo kuvuga ibitekerezo byanjye, freedom of speech mu cyongereza, donc la liberté d'expression mu gifaransa. donc ntangaza ibitekerezo mfite hano, cyane cyane ko ari muri covid, sinajya ku muhanda cyangwa se mujye mu isoko mbivugire mu isoko, nisha amategeko ajyana n'ibihe bya covid, amategeko adasanzwe, reka tuyite gutyo. noneho akoze ubwo buryo bwo kuvuga ni uburenganzira bwe, ahubwo ndetse we aravuga ati yenda hari abashobora kuba bakeka ko ndi kugumura, ndi kuvuga ibitavugwa, nubwo abandi babivuga yenda bakabivuga mu migani. urabona ko abanyarwanda tuvuga mu migani.
iyo uvuze uti yenda tuyobowe n'umupfu cyangwa tuyobowe n'umurambo, ubwo ayo ni amagambo nakwita mbese igiseseka. Ariko uvuze uti tuyobowe n'umuntu yenda wiryamiye cyangwa wisinzire cyangwa uri gutemberana n'Imana, bakumva ko uri gusetsa kandi uri kuvuga nk'ibyo undi yavuze. Na padiri ejo bundi yaravuze iby'amagufwa. Icyo bivuze rero bivuze ko yavuga ati nyamuneka niba muri kumva yenda ko ibyo ndi kuvuga bitajyanye n'uko mubishaka, muze tubiganireho. Ni ukuvuga ko rero icyo yavuga aravuga ati ndi kubatumira ngo mwumve, none n'umusanga yenda mushaka ko nabivuga ubundi buryo muze tubiganireho. Icyo bagombaga gukora bumvise bitabashimishije kuko yumvaga ibyo ari kuvuga ari byo, bari kuza bakamuha yenda urwandiko rw'ihamagazwa bise convocation, noneho atakwitaba bakohereza urundi rwandiko rwo kumufata, ndetse yenda banashaka no kugira ngo barebe niba banafata n'ibyo avugira muri iyo murandasi, bakitwaza urundi rwandiko rwa procureur ruvuga ko bagomba no kumusaka, aribyo twita donc mandat d'arrêt ou mandat d'amener cyangwa se donc mandat de saisie. Yenda tubyite arrest warrant, ni ukuvuga mandat d'arrêt yo kumuhagarika kumufata, cyangwa se donc search warrant, donc ubundi butumwa bwo kumusaka. Ibyo niko byari kugenda. Noneho bitaba gutyo bakabona ubushaka abantu baza kumufata, ndetse no kumufata. Iyo ugiye gufata umuntu ntabwo ari ukuvuga ngo umufashe ku ngufu umushyizemo amapingu, uramureba ukavuga uti hari intwaro ufite, hari uburyo kumufata, nje kugufata, dore icyo ngufatiye ni iki ngiki, ukakimubwira kugira ngo acyumve, kuko nicyo uje kumufatira. Ukabona mubaza niba ari we, ukabaza wari umwirondoro we, yenda yavuga ati sinshaka kuza, cyangwa se yafata ikintu cyo kukurwanya, icyo gihe n'uvuga uti dore mfite ibintu bigufata kandi mfite n'ububasha bwo kuguhagarika, ubwo nayo ndakoresha izindi ngufu bijyana n'icyo nagukorera. Urumva ko aho ngaho ibyo byose byarapfuye. Baje nko gushimuta umuntu, yenda nk'uko umuntu wese yarakara akaza gufata umuntu akamushimuta, nta nubwo yari azi niba aje gufatwa, nta nubwo yari azi niba aje kumusura, nta nubwo yari azi niba baje kumwica, nta nubwo yari azi abari bo. Ndakeka ko n'abo bantu bagomba kuba batanabivuze, yenda ngo amenye abari bo, bamwereke igipapuro uba mutumye ibintu nk'ibi. Aho ngaho rero nk'ibyo navuze by'ubutabera mpanabyaha, ni icyo twakwita yenda guhagarika umuntu. Guhagarika umuntu ntabwo ari kumufata. Guhagarika umuntu babyita detention, ni ukuvuga uti reka manze nkubaze niba uri we, ukabanza wareba uwo ari we, mukaganira, ukamubaza. Bamara kuvuga uti bantumye kugufata, noneho kumufata ukaba uramufasha. Icyo gihe ushobora kuvuga uti nkurikije uko bisaba ndamushyiramo amapingu, cyangwa se nta kibazo afite ndamujyana uku nguku. Noneho hakaza no kumufunga no kumushyira muri gereza, ariko ugakurikiza uko abantu bafunga. Ndashaka kuvuga ko utagomba gutoteza umuntu, kandi ko ugomba kumumenyesha ko agomba kumuha telefone agahamagara wamwunganira mu mategeko. Ikindi kandi ukamuha aho yagombye kuba ari, utamuhutaje, ndavuga ibiryamirwa n'ibindi byose. Kandi hakaba hari n'amasaha yenda akenewe kuba muri ahantu ha wenyine, n'andi masaha akeneye kuba ahantu hisanzuye atanafunze, cyane cyane iyo ntacyo akurwanya. Nkeka ko rero urebye kuva kuri njye uko bivuga ntabwo mpari, ariko ibyo nabonye yafashwe binyuranije n'amategeko, bivuga ko njye mbona yarashimuswe. Sinzi niba tukiri kumwe. Turi kumwe. urakoze cyane. Umuntu abyumvise kundi bisobanura, bitera kwibaza kubona mu gihugu cyitwa kigendera ku mategeko umuturage ashimutwa ku manywa y'ihangu, abantu birengagije ayo mategeko n'ibitabo byinshi by'amategeko biba bihari. So ntabwo ari ikintu cyoroshye, abaturage birabahamura. Rero nyuma y'uko bamushimuse mu bisobanuye neza, ubu ngubu umwavoka we yatangaje ko ubu ngubu aho madamu Idamange arayirirwa mu mapingu, akararana amapingu, kandi ari imbere muri gereza. Ibyo bisobanuye iki, nyakubahwa Jean Jacques? Urakoze Pascal, umunyamakuru Pascal Manirakiza. Icyo bivuze ko nk'uko tumuzi ni umudamu, nk'uko tuzi ibyo yafungiwe, bivuze ko ibi ngibi ni nabyo cyane cyane amahanga aziza ibihugu by'igitugu nk'u Rwanda. Ni nabyo amahanga aziza
abantu bose bakora ibi ngibi ibyo rero byita torture ni ukuvuga kwica rubozo bivuze ko rero buri icyo u Rwanda rwikorera nk'umusaraba iyo igihugu cyose cyica imfungwa zabo rubozo aricyo twita torture ntabwo kigirirwa icyizere n'ibihugu byo ku isi zero no kuvuga oya ntabwo kigirirwa icyizere n'ibihugu byo ku isi kuko mu bihugu byose nk'ubwongereza Canada Ubufaransa n'ibihugu byose byasinye amasezerano mpuzamahanga ntabwo byemera torture mu byerekeye ibyo twakwita uburenganzira bwa muntu ni nayo mpamvu wajyaga ubona mu gihe u Rwanda rwavuga ngo abantu bukeka ko barakoze jenoside bari mu bihugu byo hanze ngo babohereze mu Rwanda ibihugu bikabimana ni uko byaravuga biti ingingo ya mbere mu Rwanda hari itotezwa torture cyane cyane ko niyo uvuye mu gihugu washatse kugusubiza nko mu Rwanda washatse kuba impunzi ahandi cyangwa se mu kindi ukavuga uti icyo gihugu gitortura abantu bigaragara ntabwo uwo muntu bamwoherezayo icyo bivuze ko ibi byerekana ko nta cyizere nongere bisubiremo 5-6 nta cyizere amahanga agira icyo gihugu cyica abantu urubozo nicyo bivuze ikindi bivuze cyaka bivuze ko ari ikintu nakwita cy'ubugome no kumvisha kuko ubundi mu mategeko agenga imifungire n'amagereza ayo ngayo afite amategeko nabivuze uko umuntu bamufata uko bamufunga uko bamufungura uko muri gereza bamufata ibyabona iyo umuntu ageze muri gereza n'ibindi byose aho ngaho nicyo bivuze ko u Rwanda ruri kwigaragaza nabi noneho rero ibi nanone bikaba bikongera icyo nakwita ibimenyetso bigaragara ko umuntu afungiye ubusa iyo umuntu afungiye ukuri kumufunga no kugira ngo bamushyire ubucamanza nako ubutabera none ubutabera umujyane mu ubucamanza ruzare niba kuko afite ibyaha bumugorore kuko iyo umuntu afunzwe baba bagira ngo bamugorore cyangwa se yishyure ibyo yangirije cyangwa se bamwumvishe ntazongere gukora icyo cyaha urumva rero ko ntabwo ushobora kumvisha umuntu mbere y'uko unamusangaho icyaha ngira ngo nibyo birasobanutse muri make nabyita ubugome bwa leta cyangwa se ubugome yenda bw'iryo tsinda rishinzwe gutoza icyaha ariryo twakwita itsinda rishinzwe amaperereza na pariki murakoze cyane Jean Jacques Bosco ndabashimiye mwanditse igitabo mwise ngo who knows mbese we ngerekeranije mu Kinyarwanda ninde ubizi induzi ibyo byabaye mu Rwanda mu bantu bivuze ko mu bantu bashimangiye ndetse banabyanditseho cyane bavuga ko uyu muvandimwe yidamangiye ngo apfobye jenoside harimo uwitwa Tom Ndahiro yari muri Tanzania niyo yarahungiye yari mu RPF ndetse ngiye hari nigeze kumva umuntu umutanga ubuhamya ko buriya yari mu bantu burya babandi bari muri dema ibiroga bicaga abantu aho ingabo za RPF zanyuraga zirwana babandi banyuraga aho ngaho bakubura bica abantu numvise ko hari umugabo umuntu umuzi undi muntu wamwikarishyamo cyane ni umugabo muri CNLG witwa Bizimana jenoside iba yari mu Bufaransa ese mwanditse igitabo kandi uretse no gucyandika ntimwacyanditse nk'umunyamahanga mwacyanditse nk'abantu wawe icyo gihe wari umu intellectuel kandi iba jenoside buri mukuru urabibona unabyandikaho ugereranije muri abantu ko ari batatu ari madamu Idamangi rya Mugwiza Yvonne Tom Ndahiro na Bizimana who knows indubizi urakoze cyane urambajije uti wanditse igitabo kandi ubonye amahano yabereye mu Rwanda kandi noneho mu bantu bibasiye Yvonne Idamangi harimo Tom Ndahiro ubwo ni Thomas harimo na Dr Jean Damascene Bizimana wabonye doctora hara mu Bufaransa Tom Ndahiro avuga ko ari umushakashatsi ariko ibyo ashakashaka ubundi umushakashaka uvuga uburyo ukoresha n'amashuri wize n'ibyo ukora no kuvuga gusa mugenda mu gitondo uri kuvuga ndashakashaka kubera gusa ko ndi gushakashaka uko natuka abantu ubwo n'ubushakashatsi ariko ntabwo ari ubushakashatsi bufifitse no bufindutse ndashaka azanyandike kuri Twitter ntaranyandika none tubiganireho ukavuga uti aba bombi
wagereranije na idamange uzi ibyabereye mu Rwanda ninde. Muri makeya aba nabita ko ari ba rusahurira mu nduru, ari Dr Jean Damascene Bizimana ari na Tom Ndahiro ni ba rusahurira mu nduru, kuko uyu mudamu Yvonne iryamuguza idamange nk'uko abivuga. Nkeka ko nafate hane ku magambo yivugira ni umucikacumu, bivuze ko agomba kuba mu babyeyi be hari uwo byabirara n'intera hamwe byaba byariciye umwe mu babyeyi be. Iyo mvuze gutyo ndashaka kuvuga ko nko muri jenoside y'abahutu hari n'abasirikare ba FPR bagiye kwica rubozo cyangwa se guhanagura abantu bo mu bwoko bw'abahutu bari muri Kongo. Urumva rero uyu mudamu niwe uzi ibyabereye mu Rwanda kurusha aba ngaba. Nanjye ndabizi kurusha Dr Bizimana Jean Damascene, mbizi kurusha Tom Ndahiro, n'impamvu nuko nabyanditse igitabo cyanjye cyantwaye imyaka 20 kugira ngo nyandike. Nagiye kwiga ayo mashuri y'ibyaha by'ubugome n'abagome nuko bikora, kugira ngo icyambere menye impamvu mu Rwanda abahutu n'abatutsi kuva yenda u Rwanda rwarimwa bicana. Cyo narakimenye impamvu bicana. Nagiye kwiga impamvu iriya jenoside yabaye y'abahutu n'abatutsi. Nagiye kwiga ukuntu impunzi zabaga i Bugande n'icyazijyanyeyo. Nasobanukiwe mu bushakashatsi bwanjye uko abishe ari mu batutsi no mu bahutu abisha bari. Narebye abisha bari, ndavuga nti yenda n'ubushaka yenda inshamake yacyo, naravuze nti mu bahutu harimo inyamaswa, abantu bafite ingengabitekerezo z'ubunyamaswa, yenda si mu benshi. Mu batutsi harimo ingengabitekerezo z'ubunyamaswa. Muri make ni nka bihwanye. Urabona ko ubwoko bw'abatutsi abo nakwita abahezanguni bibasiye ubwoko bw'abahutu baraburimbura. Abahutu nabo bibasiye ubwoko bw'abatutsi baraburimbura. Bivuze ko niba nta kintu gikozwe mu banyarwanda, imyaka izakomeza ibe kuri ubwo buryo. Iyo niyo mfunyapfunya y'iki gitabo. Ariko ngarutse ku cyo mbajije, uyu idamange niwe uzi ibyabereye mu Rwanda kurusha aba ngaba babiri. Yenda reka hari undi wibagiwe yitwa Dr Yvonne, Dr ntabwo ari Yvonne, Dr Evode twagira something. Uwo nawe Uwizeyimana, uwo nawe ngo yaramwibasiye. Kandi uyu Evode bita Vuvuzera mu ndimi zigezweho, uyu Vuvuzera ari muri Canada yavuze ko buriya butegetsi ari ubutegetsi bw'amabandi, agatsiko k'amabandi. Urumva rero niba yaravuze ngo agatsiko k'amabandi, we baramuhamagaye baramuzana bamugira ministre, noneho ubwo yongera akora n'ikindi cyaha cy'ubugome, akubita umukobwa w'umusekirite aramukubita, ahubwo banamuhemba kuba senateur. Uyu mudamu we yavuze ati nyamuneka dore ikintu cya mbere murafata ibyemezo bihutaza rubanda muri covid, murabikora nijoro mu gitondo mukabwira abana kuguma mu rugo, mukohereza abana banyu mu mashuri abandi bagasigara. Ikindi cya kabiri murangiriza uburezi, abana banyu bariga aba rubanda ntibiki. Urubyiruko murarwangiriza. Ikindi cya gatatu, mwebwe rwose ntimukunda igihugu, ntimugira ubumuntu, murafata abantu bo muri banyahe mugasenyera batagira iyo bajya. Ati yenda ikindi ndakavuga ati ikindi cya kane, ko muvuga ngo mwarukoye abatutsi, uretse ko atari nabyo, kandi akaba ari mwibasire mukabica. Ubwo yenda amazina yose nayavuga, ariko nshaka nanayavuga kuko nabo baravuga ati se ko tubona Asiyeri Kabera yarapfuye umututsi, tubonye Rwigara baramwishe n'umututsi, tubonye Rwabukamba baramwishe n'umututsi. Abo bose nta n'umwe ndabona mu maso, bati bavugamo ngo n'uwitwa Mucyo. None uwa idamange barabikoreye. Uwa mukobwa Diane Rwigara yashatse kwiyamamaza bamukubita agashoka. Bivuze ko donc waza nkaho uvuze ati guma hasi ntabwo bamwishe. Urumva rero akavuga ati ibi ngibi se mubona ari biki. Ariko rero naho wajya kubona ukabona izo mvuzi Dr Jean Damascene na Tom Ndahiro babona bari kuvuga ibintu bizima, yenda bakavuga bati twebwe turi nko mu mashi gishaka imbehe, reka tumwamagane yenda tugaragare cyane. Ariko ntabwo nibagiwe na ya nkotsa yitwa ngo niba ishinzwe ibintu bijyanye n'ibikira, n'umudamu witwa Ingabire
Ingabire wa Transparency Rwanda iyo ujya n'ibyo ntabwo Ingabire Marie Make navuye mu Rwanda kera mbabona ku bari kwisararanga cyangwa se bari kusaka bakakura za murandasi ugasanga abo bantu nk'ubona umubyeyi nabonye ari umubyeyi Ndahiro we Tom Ndahiro ntabwo namenya n'ibyo ari byo ariko ugasanga nk'umuntu yagombye kuba umubyeyi yagombye kuba yaruje kurusha urumva rero muri makeya ni agatsiko kishyize aho ngaho karavuga kati umuntu wese uzavuga ibintu bitagenda twe dushaka ko ibyo bintu bitagenda tuzamumena agahanga uyu mudamu rero arazira ubusa nta cyaha cyo gupfobya jenoside namubonyeho cyane cyane ko ubwo ari wayigiriwe niba bakaba bari kuyigirirwa ahubwo bikurikiyeho icyo gukubita no gukomeretsa navuze ko abantu baje kumufata njye nakwita nk'ari nk'amabandi yaketse ko hari amabandi ndakeka ubwo navoka we nuko azanabibona kandi natwe niko tubibona hari urupapuro bamuhaye ntibigeze bamusobanuza ntibigeze bamutumira ngo bamubwire bati nyamuneka turagukeneye tukubaza ibyo kubw'ibyo ari byo ese uri muzima cyangwa se yenda hari icyo twakumarira cyangwa se yenda wadufasha gukemura ibibazo niba ufite ibitekerezo bishya kuri n'umujyambere ibyo ntabyo bamubajije numva ari bwo buryo bari gukoramo neza icya gatatu bakavuga bati yaravuze ngo amagufwa ari ku rwibutso ngo barayacuruza bakagira imana ibi ngibi rero abayobora u Rwanda rero nanjye ubu ntibanyobora kubera ko ntari umunyarwanda ntabwo n'igihugu mpafite uretse ko mfite ijambo ryo kuvuga ibibera mu Rwanda kubera iki kubera ko ndi umuturage w'isi ikindi cya kabiri narahavukiye abantu b'abaturage bari gucura bufuni na buhoro nibo barishe imisoro kugira ngo njye kwiga nkaba nshobora no kuvugira ibintu kuri iyo radiyo yabo yenda amashuri menshi nayize nyuma ariko ndakeka ko amashuri abanza amashuri nizemo nibo bayubatse bakora imiganda nibo bayavomeye amazi nibo barishe imisoro kugira ngo tubone amakaye twigiramo n'amakaramu donc abo nabo bafitiye umuganda nta wambuza rero kugira icyo mbivugaho ndetse n'umuhonguruwa umuntu ukomoka mu Bushinwa mu Buhinde muri za Guatemala yumvise abanyarwanda bari kurengana nta kimubuza kujya mu mihanda nk'abandi bantu bashyigikiye uburenganzira bwa kiremwamuntu n'abandi bantu bari kugirirwa nabi ku isi hose ibyo turabikora ku isi hose ariko icyo nashaka kuvuga uyu mudamu ararengana bazumve Padiri Nahimana ufite ishyaka hariya i Burayi bababwira rwose n'ukuntu bayanika ngo abazungu nabo bagira ibara bakavuga bati bariya abanyarwanda ni abagombe baravuga ko abahutu ngo bishe uretse ko si abahutu ngo bamwe mu birara n'intera hamwe bikomoka mu bwoko bw'abahutu ndetse n'abakomando b'abatutsi ba FPR ngo bishe bagakora jenoside y'abatutsi turabyumva ariko nabariya banditse amagufa kuriye ni ugushinyagurira imibiri y'abantu abazungu barabivuga arabyandika Padiri yakoze ikiganiro cyiza kuri ibyo ngibyo urumva rero ntabwo abo bantu bakora kuri ubwo buryo batekereza ko uko abantu bababona niyo mpamvu rero wumva ko harimo ubucuruzi kuko n'abaza kubireba batanga amadolari yabo ariko bakabagaya ahubwo bakabahahamura noneho rero uwitwa Musonera yahoze mu ngabo z'inkotanyi twita RPF uyu nguyu yari kapitene cyangwa icyo ntazi ahora abivuga buri munsi Rudasingwa ahora abivuga iby'amagufwa n'iki abo barabivuga babaye mu nkotanyi ntawe urabariga ko bari gupfobya amagufa cyangwa se urwibutso ubwo ndakeka ko hari n'abandi benshi baba bacikacumu baba bakoranye na FPR bose barabivuga urumva rero ko uyu mudamu rwose ibyo avuga arazira ubusa ahubwo ni uko aravuga ati yenda babivuze kenshi bari na kure gereka mbibabwire ndi hafi babyumve noneho yenda babe baza mbabwire ibitekerezo mfite by'ukuntu yenda n'ayo magufwa y'abantu bayakora neza ndetse abantu bakabagira inama bakavuga ati ayo magufwa nimuyajyane iwabo abantu bihambira abantu babo neza yenda mushyiremo yandi mushaka yanyu urumva rero inkuru ngiyo nongere bisubiremo ibintu by'amagufwa n'inzibutso biratanya abanyarwanda babivugaho ikintu kimwe baravuga ati ntabwo ari byiza kandi nta magufwa atandukanye yenda icyo nagira ngo nongereho wavuze igitabo cyanjye nyine nakubwiye ko navuze jenoside y'abahutu mvuga n'iy'abatutsi ubwo ni ukuvuga ko bazandega gupfobya jenoside ntegereje ko bazabindega yenda ubwo nkabyisobanura cyane cyangwa se no mu gitabo cyanjye birasobanutse ndabyanditse
ntiyahure ntabwo uciye mu ijambo no kuba uvuga ibi ngibi imbere ya FPR buri murapfobya jenoside. ubwo niko babyita, ariko nk'umuntu yenda ujijukiwe n'ibintu by'amategeko n'iki, ntabwo ari ubwa mbere yenda naborana nabo, ntaho bampera, ariko ngiye kugira ngo yenda njye n'imbere nabyanditse mu gitabo cyanjye ngo bazacyitwaze, kuko urumva ngiye niba naranditse igitabo biroroshye kugenda bakakijyana mu nkiko bashatse bati dore uyu mugabo Jean Jacques Bosco yanditse n'igitabo mu birere nk'uko nk'akaje gaho kavuga ati njye nateguye jenoside y'abahutu mu Rwanda n'abatutsi, ariko mbitegura kera, yenda nabo ugasanga izo ngingo arazifite, nanjye bazitwaza igitabo cyanjye aricyo bajyana mu rukiko, ibyo ntabwo bizabagora. Nicyo nagira ngo bivugeho bwana munyamakuru Pascal Imanirakiza. Murakoze cyane rero, ntekereza ko ibyo kujyana mu rukiko byo batakorwa bitinyuka, kuko ni ibintu ntekereza ko urubanza batarutsinda, keretse bahurije i Kigali ahandi mu nkiko z'amabwiriza naho mu nkiko zigenga. nibaza ko nabo batabigerageza. Rero reka Bosco, tumaze umwanya, reka turimo turinjira mu gusoza ikiganiro, nansaba abanyarwanda cyangwa se abakunzi ba radiyo televiziyo gukora subscribe na share no gushyira commentaire kugira ngo tumenye ibyo batekereza. Wenda n'ejo tuzagarukira mu kiganiro ku biganiro bya radiyo televiziyo ubumwe nakagaruka. Dusa n'abasoza, urabona Madame Damange aragiye, baretse ko ari we turimo tuvuga, hari ba Bahati baburi burengero, hari ba Kizito bishwe, hari benshi ba Siridiyo, ni benshi ba Mutuyimana, ni benshi abo nabamenyekana. Mu by'ukuri wenda abanyarwanda muri iki gihe ubutegetsi bafite babufate bate? Bumva iki? Babufate bate ubu butegetsi bafite? Jewe ntabwo ibyanjye biri kure, ni ibisubizo bijyanye n'amahame y'imitegekere myiza y'isi. Iyo ubutegetsi ari bubi, hakora Damange yenda agenda agira abantu inama, ni uko ubutegetsi cya mbere bwikosora, ariko biragaragara ko butikosoye. Nkeka ko igihe kigeze kugira ngo abaturage babukosore. Kubukosora ni ikintu, kubukuraho cyangwa kubufata. Yenda ngera ko ndakuba ngo bwikosore, ariko njye nabonye ko budashobora kwikosora. Aho kwikosora ahubwo bwakabije icyo nakwita ukora igihugu kitagendera ku mategeko. Navuze nk'iyo myigaragambyo yabaye ejo, ndakeka ko abantu bazayisubiramo kandi n'abikiye barabibonye. Ahubwo ikintu ngiye mbona ni uko abantu bafite uruvugiro bari muri diaspora, nabyanditse mu gitabo cyanjye, aho kugira ngo bavuge bahaguruke babohoze abategetsi bo mu Rwanda, banahoze n'abanyarwanda bo bibohore, birirwa bicaye bavuga ngo bizakorwa na Damange. Yenda babona Damange arabavugiye bakishima cyane, bagasaragurika, bakajya mu mihanda bakanywa amayoga, bakarya ibiryo, bagakora ibindi, ariko bikarangirira aho ngaho. Umuntu w'isi ufite ubwenge, yenda ubwenge reka musobanure, Imana yaduhaye icyo nakwita ubwenge, mbese ubushobozi bwo gutekereza, ubushobozi bwo kwajisa, ukabona ibintu biraba, wowe ugashyira amafunguro mu gifu, yenda ukaburiza umuntu uri kunywa, udatabara abantu b'isi. Muri make uba wica isi, uba wica abana bawe, uba wica akazaza, uba wica n'u Rwanda. Yenda ndavuga nk'abaruvukiyemo cyangwa se n'abarujyamo. Abarujyamo baravuga ngo ntabwo twanabikora ngo kugira ngo yenda ngo bene wacu batabica, cyangwa se ngo kugira ngo tujye kunyukira uri muri aya mahoteli meza bubatse, cyangwa se ngo twasize twubatseyo utururi. Abo ngabo urumva ni abantu nakwita, yenda ngiye kubatuka ariko urambabarira ndashaka irindi jambo, ni abantu mbese bafite akamaro gakeya. Iyo ibintu bikomeye ku isi urahaguruka. Ndakubwira ko jyewe nigeze kwandikira Premier Ministre wa hano, shishiye kuri Ministre w'ingabo wari umudepite wanjye, mubwira ko abwira Ministre w'ububanyi n'amahanga wa Canada, akabwira ambasaderi w'igihugu cya South Africa, no kuvuga cya Afurika y'Epfo, akamubaza impamvu
igihugu cye kiri gukora ubunyamaswa ku bandi baturage b'abimukira cyangwa se bakora imirimo yabo mu gihugu cya South Africa. Ni cya gihe batemaguraga abirabura bakomoka muri Ethiopia, abirabura bakomoka muri za Somalia, muri za Nigeria, muri za Mozambique n'ibindi bihugu bitagira. Iyo rero narayanditse kandi narasubijwe, kandi ndakeka ko abantu bahamagaye ababishinzwe baravuga ati biriya bintu biri kubera iwanyu ntabwo ari ibyo dutegereza ku gihugu navuga kiri mu muryango w'isi. Numva rero ibyo birasobanutse, abantu ntibagomba kwifata ibintu byabo. Akandi kanyuma ndongeraho, ariko ndakangura abangaba yenda ubu bizabageraho bitwa amashyaka, bitwa n'amashyirahamwe. Urebye birirwa basakabaka ariko nta bikorwa bageraho bizima. Birirwa basakabaka bari kurwana, umugani wa Kagame nk'amasenene, nta bikorwa bageraho. Ntibahaguruka ngo bahagurukize ibintu, batanga ubutangazo se bw'ukuri iki? Cyangwa se yenda reka mvuge by'imyigaragambyo. Iby'imyigaragambyo bigomba kugira imbaraga ari uko umuntu batabariza bakomeje bakamubohoza cyangwa bakamukurikirana bakamukorera ubuvugizi. Ibyo bintu niba abantu ba hano mu Burayi benshi batabyumva, nabita ko ngiye kuba ngo nabita ko naba nkabisha. Ahubwo icyo nabashishikariza yenda turi dusoza ni uko bavuga bati uyu mudamu yaratuvugiye, yatubwiye tutavuga kandi abivugira ahantu bivugirwa kandi avuga ibyo ari byo. Reka dukomeze tumufashe, tunabwira n'ubutegetsi bw'i Kigali ko enough is enough. Ni ukuvuga ko byarenze inkombe, nta gukomeza gufungira ubusa. Abantu bafashe iyo GoFundMe nakuvuga ku kagega kagira amafaranga menshi, ndetse ku buryo na kera kazafasha n'abandi. Urabona nk'abo babuze irengero, urabona n'abandi baburiye muri gereza twanibagiwe bibageranye. Urumva se ubwo butabazi bw'abantu ni ubushye. Abandi baraborera muri gereza, abandi kirirwa barya bavuga ngo ntibibareba. Ni ubwo butumwa nabaha, yenda ubwo abakoze rwose radiyo TV ubumwe irabubagezaho. Urebye ndabashimye cyane. Murakoze cyane Jean Jacques Bosco aho Vancouver muri Canada. Ndabashimiye cyane kuri uyu mwanya mwahaye radiyo televiziyo ubumwe ndetse n'ibisobanuro muhaye abanyarwanda. Murakoze cyane kandi twizere ko n'ubutaha nitubatumira muzatwitaba. Turabashimiye rero. Keretse niba hari akandi gakeregesho cyangwa se ikindi kintu mwumva mwabwira abanyarwanda, naho ubundi twebwe nka radiyo televiziyo ubumwe turabashimiye Jean Jacques. Ndabashimiye, murakoze cyane. Sawa, murakoze cyane. Bye. Abanyarwandakazi rero, ngira ngo murabyumvise, umutumire Jean Jacques Bosco atanze impanuro, asobanuye ibijyanye n'amategeko cyangwa se n'ubumenyi busanzwe uko umuvandimwe wacu Idamange yafashwe, ndetse atanze n'igitekerezo ndetse atanze n'inama ayiduha twese. Rero ni inshingano za buri wese kugira icyo akoze muri iki gihe, cyane ko Madame Idamange we yaravuze ati nibanjyana mwebwe mukagumye mukiryamira, amaraso yanyu ntakambarwaho adukarabira imbere. Ndetse aravuga ati nsize abana, ni ikintu gikomeye, nsize abana, afite abana 4, umugore afite imyaka 16, ndabasize nabakundaga. Ndetse abivuga arira, aravuga ati abanyarwanda ni igihugu ejo bitazamba ko ndijikiye. So ni ibintu bikomeye cyane. Rero nta rwitwazo dufite. Abenshi hari igihe tugira urwitwazo ngo ngiye ndi ku ishuri, ngewe mfite abana, ngewe abana banjye bato, ngewe impamvu, ariko yatweretse ko nta mpamvu zihari imbere y'igihugu. Rero ndabashimiye mwari mukurikiye radiyo, nshimiye ekipe tekinike muri kumva ikiganiro aka kanya, namwe muzacyumvisha. Kandi nongera kubibutsa gukora subscribe na share, ndetse no gushyira komantere, mugatanga ibitekerezo, tugomba kuganira. Radiyo televiziyo ubumwe rero ni iyanyu, kandi ibiganiro byayo nakagaruka mugumye muyikurikire, muyishyigikire, ni iyanyu. Wumva ushaka gutanga igitekerezo uko cyaba kimeze kose, yaba hari icyanenga, yaba hari uwashaka gushimira, yaba ari gutanga ubuhamya, radiyo televiziyo ubumwe twiteguye kumutegera ibitugu byo kuririraho. So kandi
ni muhira mwisanzure. Ndabashimiye rero, murakoze. Bye bye bye. dore imyaka irashize indi iratashe, inkoni icyuma ku bitugu by'abanyarwanda, inkoni icyuma ku bitugu by'abanyarwanda, dure tugomba kuvana u Rwanda mu rw'abayanga, urebye usanga ugomba kuvana u Rwanda mu rw'abayanga. Idamange aravuza ijwi ry'impanda, Idamange aravuza ijwi ry'impanda, umurarwanda wiboneye iryamugwiza, umurarwanda wiboneye iryamugwiza, yemeye gushyira hanze ibyamu y'abanyarwanda, yemeye gushyira hanze ibyamu y'abanyarwanda, nakabuza ukuri kuratsinze, nimuhagurukire isanzure, rugasusuruko mufatanirize hamwe kwamagana abashaka kudupfuka iminwa, nimubemerere, abashaka kudupfuka iminwa, nimubemerere, muhaguruke nk'abitsamuye, turwanye abo bambuzi, muhaguruke nk'abitsamuye, turwanye abo bambuzi, muhaguruke nk'abitsamuye, turwanye abo bambuzi. Idamange aravuza ijwi ry'impanda, nimukanguke, Idamange aravuza ijwi ry'impanda, nimukanguke, Idamange aravuza ijwi ry'impanda, nimukanguke.